Akuse boss. Koko kwandika bigira gutya bikunanire no mu buriri kugira gutya bikunanire. Mukanjye niba nkubwiye ngo unyigishe Dendo ari umwarimu mwiza ariko ntukamfatanye na nyakobuja ntukanyinjire mu buzima genda umanze wisubireho biga nimugoroba reka manze njye kureba n'umuntu wari kumpamagara ese mwigize ibigoryi hari igihe cyatwaye amagare amatelefone niwe mwana mwiza nari nsigaranye none ngo muburire ngo ibiki Boss mbabarire rwose nanjye byane bincitse tu nta kibazo mungu ngaho ujya guteka kangereyo Umukozi witeka wari wantekera ifite ngo nyiti gose reba n'ukuntu ufite n'umukozi ndamufite rwose ugiye kuba turi abakozi babiri nkuzanye kujya guteka ibiryo byanduye no kujya mukoropa hano ukanahakugura no kujya umyeza ibirenge urumva mpoza ibirenge ubwo mwogeje ibirenge ukazambwira ngo mwoze n'umubiri wose uzanyiza ibirenge wakintu aha akigenda uzi ko umukarita asigaye amamagara mu izina ntacyo iramiti ntacyo yakoze ntakiri gukora pe iramiti nta kintu yakoze ntacyo yigeze ikora pe umukarita ni ukumamagara mu izina iramiti se ko nari nyizeye nk'umuntu w'umutipe kabisa kumva nzi abantu bandangira ibintu bikomeye kubona nta kigenda ubwo sinzi pe iwabo we bivuze ngo nta kintu yakoze yabaye zeru wapi ahubwo biri kurushaho nyine ngiye gashaka umutukazi ako nyine rero burangiye reka mwereke uriya muti naguhaye
ntabwo nabyizeraga yuko utagira ikintu umara ariko buriya hari akantu gato nzi uriya nabanje kugenda ndawuzana nzi yuko uzaza nyine ugahita ukora umuti nyine mu ntangiriro zabyo nabonaga birimo kuza nyine mbona uri kugenda ucika intege ariko ubu ngubu bwo wapi hari imiti imeze kuriya hari imiti igenda icika intege gusa njyewe ndi umuntu w'injeniyeri mu bintu nk'ibyo Tanzania njyayo mu Burundi mu Bugande hose baranzi nzakuzanira imiti rwose ugenda ukore dore n'iki tukaze wa wundi ku buryo ndajya muhereza n'ikarisi nkamuhindura ikizeze imbwa yayindi nyine nawe ariko nyine nanjye nk'umuntu uzaba ugukorera ako kazi urabona nyine n'icyo mbaye twajya nyine n'icyo oya abantu barebare ndabatinya kuko mba mbona nta n'icyo bamaze yego ubu urazi njye nk'ukubise kuri waki yanjye twagenda twagenda wirahira ahantu hose turwaga amabondo wallahi abantu barebare hari muba mwiyemera gusa wasanga uri n'imbwa mu gitanda n'uriya namusangaga ariko ambwira ahubwo se ariko nasanze akambaza mwibariza ugize amahirwe ukanambona ku isi ya rurema wajya ugenda umurikiye undi inyuma wapi ntabwo bishoboka abantu barebare wapi ugize amahirwe ukambona nta n'undi muntu wakongera kwifuza wowe icyo nshaka ni umuti ari kuvaho kugira ngo ubone undi muntu injeniyeri kandi uyu injeniyeri ni njyewe rega nanjye nta n'icyo mbaye uzangerageze rimwe urebe wowe nzanira umuti ibindi bizaba ndabona nyine mbonye umushyitsi ntabibi nyine gusa ku kantu kibazeho usigare ugatekereza ngaho genda uzagerageza umwaringe nyine n'iki dupange amakuru yawe se fane ni karibu mu rugo ngiye kuzagupfubura ntitendekaho mpaka kandi ndabizi ntabwo uzananira ndabizi ningira amahirwe ngagukorezaho rimwe uzahita uyamanika shameze neza nyine birora aha nifitiye agahinda wa muntu we ufite agahinda se k'iki none shaka umugabo pe umwibagiwe nta nubwo nakwakiriye mwakiza agakisi sha nta kibazo nyine amagambo yasangirwa kikumwe nta kibazo shamba nifitiye akababaro pe umugabo wawe se bite harya se wamubonye yaramubonye mba mbona ntakiri mubaye mukundanye nyine dushobora kwereka abantu ko dukundanye dusohotse hano mu gipangu tugiye tukabereka ko dukundanye abantu bakavuga ati dore umugore n'umugabo bakundanye ariko iyo tugeze hano mu rugo rurashya none se aragukubita basi wapi ntabwo nkubita hanyuma se basi se aragukubita wapi ntabwo nkubita uzi kibaye nkubita sha uko ameze biruta nuko yankubita ahore numukunda se sha umugabo wanjye ndamukunda ariko hari ibyo byatumye mwanga pe umwangira iki se mbona n'umugabo ukishije make sha ntabwo ajya nkubita aramahira nkarya hano nyine ntacyo tubuze sha ndabibona ariko ibyo dutunze byose nta nicyo bimaze kuko nabuze ikintu kimwe mu buzima wowe uzi iki se mbona iyo tugeze mu buriri nta kigenda kandi urabizi ibintu byo mu buriri nibyo bya mbere iki none se ko mbona aho umugabo w'igihagararo ntabyo ashoboye sha ni ukumubona kuriya nta n'icyazi pe iki ko ndi hano arumiwe wazamuvuje se sha ntako natagize we sha n'uriya muntu dusanganye ni imiti abanzaniye nyine kuko n'ubundi twaravuje byaranze iriya imiti abanzaniye niyo kumugira idebiri iri aho nyine ikizeze kiri aho kugira ngo ibonere uwundi ngo aho kugira se ngo urinde wamugira gutyo wazamuretse ugashaka aya ntabwo si wowe urabona wasiga ibi bintu hanyuma se kugira ngo umugire ikigoryi n'ubundi uzaba akabarore ku musozi
wamwihoreye ugashaka undi katakubuza ntacyo bitwaye abantu bazagira ngo ni rwa rukundo rwacu rusanzwe nanjye nishakira undi ubona ndababaye cyane pe iyo mushaka cyane nawe urumva bingiraho ingaruka iyo mushaka cyane nkabona turiyerangije nta n'ikigenda nta no guhaguruka ngiye umugabo wanjye rero ntacyo namunenga pe umugabo wanjye umva ahantu hose arahagera ibyumba byose arabizenguruka rwose